ना ता है कुछ ना ता है कुछ ना ता है gacunga mu chama cha mu chinja gucana mu rucumbe kucanganyutse gutunguka no gututubikana twa musya matwi wa mbagwa kabwera bwera ugahajyana no kwa harugira ngo pi gapiripiripingu mpango wa papa gupatira piripiri mu mapro pia ripara kupase papa ndero valance papa no kuri biteni ngo tiku urucitse kunya kumariremo rekarakara kanje ntago ncitse ugudacitse suri gusimba kujya bitewe n'ikibazo mfite mu byeyi umbonye monyoko abone sana akubanamo mama n'urwose tunumeze nk'ubwifuko yaguye mu mazi n'amanywa ajya ngo naya ruhaya ngo ruhaya ruhaya nyirero se umvisha mvuga rusake cyane se uko se yasa gusiga isigaro simuke nk'umusikirite ukurese gahagajwe na Lady Gaga w'umugango wa gare kagaragara ku mugara we gara ugaramye uganira na muganga kagare wigaragambije ngo nashaka kujya muri gare ya nyabugogo wa mugati ati turuti tawe muri Titanic tonto Thomas na Tomfire batakambe batakwa to mutindo dutere tawe muri Titanic keza kuko kandi akakaba gukandagirwa nk'umwe ngi gicecuru cy'igicumbi wacunga ucunga mu chama cha mu chinja gucana mu rucumbe kucanganyutse gutunguka no gututubikana twa musya matwi wa mbagwa kabwera bwera ugahajyana no kwa harugira ngo pi gapiripiripingu mpango wa papa gupatira piripiri mu mapro pia ripara kupase papa ndero valance papa no kuri biteni ngo tiku Otiku gatitize mutuyimana w'umutinganyo wanganya na nyirama byatiku ndahiro valence papa nibiri ntago mbyitaye ubundi wo gushaka iki bunda shaka iki cyo cyakasubwo wowe ntago kibwi ka nyibwiye ntese nge nawe dutekereza bimwe wa debe utongera kunuka se no gutoragira ugatungura no gututubikana twa munza uyu mwana wanje afite imyaka ingana umwana se umwana ufite uruhara ngo ikibuga cyo mumbeshya abaho ubiruta umusaza gasaza usigana na basaza bashiki wanyuko wabona na kimobe yego mo bebe ahubwo abagwe na bibero bebe w'imyaka 80 abaho kanani kwa kumugozi usibye ko nakuze nirondereza agize ngo sinyine mobe akose mobe ufite uruhara rungana gutyo abaho gisope na nakubyaye ndakwirerera ndagukuza ariko ni gutunda ku uruhara none se wo wanwicishije ipasi ibyo ngibyo tureka kubitindaho no kuvuga amagambo mike ikintu chaka ni kimwe mwadufunze njye n'umuhungu wanjye mutuzizande mutuzizango nyina ngo ngiye ngo naramwishe ngo nagenze gute na gusa ntabwo namwishe rero umuhungu wanjye kintu cyo gihe ngarongore haragakobwa abengutse hano muri gereza ndashaka ko mukamu aka karongora urabona ko nta minsi mica sigaje ngapfa ndakarongora se muri Yesu iyo nubatse muri iki gihodi kiki kigihome turimo hagati iyo bibaye ngombwa ko ugiye kurongora bashobora no kugutiza icyumba hano ukagikubitira mu mwana Nebyose cyane yego ingakomeza ibyemezo byose wabibonye njye papa badukata imyaka ingana 50 nafunzwe mfite imyaka 15 kuvuga ngo uzavamo mfite imyaka 65 ndashaka kuzavamo rero dufite akuzi ku rukaba kamwe tubiri cyangwa dutatu umva wa mugabo ndagusaba nkinginga cyane ntuze kunsubizayo ukifuzo mfite ihangane ugira ukuntu bigenze ngaho none se niba uzi ko nari bugusubize ubundi waze gusaba iki ubiko hagira ngo Yesu aha mu bebe lega niwe kamurika imana yamdemeye kazaza kamurikira ahijimye nemageze mu bibazo rwose kanamurikira hamwe n'amano yanjye yarage gusitara nkarenza ibuye urumva noneho hamwe nayo ngiye gukubita umutima ku gisongo ukayitumurikira nkaba ndakibonye nkagikwepa yewa ahantu hose aho uzaza ujya hose zasa nkukurikira mbese nakundi nabigenze niwe mazi yateke arabagirana ururabo rwera ruje ningwatewe mu Rwanda mazi yateke rabagirana mu ndabo zose ni wowe nahisemo Ngeze mu busitani ndagushaka ndakubona
rabagiranire ku mutima wanje na undi nahaye icicaro cy'umutima w'ubwami ubona hayi icicaro cy'umutima wanje rabagirana maze ateke umva ubu ngubu urupfurusha nigiye wabanza gutwara mbere yuko buri gutwara bitewe n'ukuntu ngukunda naragupfuye uretse yuko nubwo abantu bavuga ngo ibiki n'ibiki jyewe ikintu kizanandukanya nawe ni Imana yonyine nicyo kintu muranekeza ko ikintu kizadutandukanya ari urupfu gusa naho ibindi byose bizajya biza bidusige bize bidutandukanye na kiriya kizadutandukanya n'urupfu nago ntabwo rwadutandukanya niyo twapfa badusi shingwa mu isanduku imwe mwumve imwe tugakomeza twikundanira nubwo imibiri yatuvaho n'imifupa yasigara ifatanye disi we sibyo mo bebe nanjye rero ndagukunda murambe tekereza sibyo niyo mpamvu tugomba kubana twaba turi muri gereza twaba turi hanze njye nawe tugomba kubana tukibaruka ahubwo umukobwa tugatunga tugatunganirwa sibyo oyasha mubwire aya mubwire twazamutse umusozi twenyine mu gihe cy'amakuba twari kumwe akaramata akaramata afande ntumbibona urukundo ni nk'urwa Jacques na Rosa cyangwa urwa Romeo na Juliet wabahaye uburenganzira ko bamenyanye kuva bakiri bato bakarongorana batazapfa batabyaye ko ndabona barahuye bahwanye ubu kwa ubwo nanjye ndabuta ujye mukubitema kandi kamwe numve ko birimo neza kuchinata he kuchinata he genda shimira yuko munda cyane turashize none gashkindi kuchinata he What? Jesus is Lord! Are you playing? What type of playing is this? This is me. Nag. Mizeneza she. Umva tujye kwashigira ko atarapfa kano. Fite imese miki. Anyari we watekaga. Urabaye we
Pastor, he said, West, just a little bit of a pump. I'll suffer. I'm going to go.